Nova suje mese mwese abadukurikiye kuri radio televiziyo yanyu ikondera libre ikondera ryigenga muraho Vestina turi kumwe Vestina turi kumwe nawe ndagira ngo abasuze turabasuhuza abakurikira ikondera libre ikondera ryigenga ijwi ry'impunzi n'abageraniwe mukomere twongere no kubazanira umwanditsi umwanditsi mwatubwiye ko mukunda umwanditsi witwa Kaboyi Dismas turamugariye kubera mu mwifuje gusigira urubyaro rwanyu umurage w'ururimi gakondo ikinyarwanda ibitabo bibiri yasohoye mwarabiguze mwarabikunze ndetse mutubwira ko mwabikundishije n'abandi harimo icya mbere yise papa umunsi nabaye mukuru wowe uzaba umwana icya kabiri akita ku nshuti yanjye Rugamba Cyprien icyo tubazaniye uyu munsi rero gifite inyito igira iti ukuri na kavugishije ndaguhakishwa iki gitabo giye ku bwanjye nagisomye inshuro nyinshi ngira ngo ndebe ko nakubahiriza kabo ibyo wanshinze igihe umbwiye uti komera nyesi komera ku murimo utange amakuru atera amahoro uzaba utanze umuganda w'ineza n'umusanzu w'ubumuntu ubutumwa bwawe nabugeje kuri mugenzi wanjye Vestina tukaba dutegereje yuko mwese mutwumva muzatubwira niba twara dutatira ubu butumwa bwa Kaboyi Dismas Kaboyi Dismas uri mvugira ku iki gitabo kirimo inkuru mpangano nanjye ndangije kugisoma niyongereho agapande k'inyito mvuga nti n'uwari kucyita igicaniro cy'ubumuntu nabyo cyangwa akabyongeraho uko mu byo uvuga harimo ubumuntu w'umuntu ndagira ngo mbwira abatwumva ko iki gitabo Kaboyi uko jye nakibonye cyandikanye ubuhanga n'ubwiyoroshye ni imfashanyigisho nziza kuri mwebwe mwese mwigisha ikinyarwanda no ku Rwanda Kaboyi urandika ugasobanura ibintu n'utuntu noneho imigani irimo ikongeramo uburyohe butuma iyo utangiye kugisoma ntiwitangira uti ni inkuru mpangano wahanze abakende babazira guketa uhanga abasiga ba rutengura shyamba uhanga abakwavu baga ku isi uhanga muhonga yire w'umukwavu warongoye mu basiga ku mpamvu zo kurwana ku muryango we ko bashaga ahantu ho kuragira inka zabo uhanga nyirabirahunga w'umukwavu waciriwe ishyanga ngo kuko yatwaye inda yagiti mu jisho utari umukwavu kandi barahuriye ku gicaniro cy'ubumuntu iyi mpamvu ya nyirabirahunga na giti mu jisho mu by'ukuri ubona itagombye kuba impamvu ariko kuko ngo impamvu ingana ururu ikaba ariyo yahungabanije umubano wari uri hagati y'abakende abasiga n'abakwavu uraza kunyomoza cyangwa se usobanure niba hari ibyo wenda ndimo kugenda mvuga atari ko bimaze ariko niyo mpamvu twakuzanye kugira ngo uze kubwira abatwumva ibyanjye ni igitabo wanditse iyi nkuru rero ukayirangiza rwose uvuga uti rwanamiza uriya wari ugiye gupfana na nyina akaba ari we noneho ukangurira urubyiruko kugira ngo bongere bisuganye bongere bagarure umubano hagati y'abakende abakwavu n'abasiga bagarure urumuri n'ubumuntu muri Nyarugando Kaboyi Dismas ntabwo navuga ibirimo kuko uranandi kukageraho ugashyiramo ni inkuru z'urukundo ndagira ngo abataragisoma bazagisome ariko nkagira ngo uyu mwanya njye na
Christina wawe ukugeneye n'abatwumva bose ndagira ngo umwanya mufate ubanze basuhuze hanyuma Kaboyi tubwire ukuntu umaze kwandika kuri Rugamba Cyprien w'inshuti yawe ukuntu wagiye kwandika bakende abasiga n'abakwavu urakoze Kaboyi Dismas. Ego urakoze Agnesi, nanjye ndagushuhuje kandi nshuhuje na Vestina muri kumwe mwese mwese mbifurije kugira umunsi mwiza no gukomeza akazi kanyu ndibwira yuko iyo umuntu ahawe afite ijambo afite micro kuri za radio cyangwa kuri za televiziyo aba ari umwanya mwiza wo kubwira abantu ntekereza ko ari okazio mwamubonye umwanya mwamubonye namwe nyine wo kubaka umuntu mu bantu bano byakabaye intego ya nubwo mufite intego wenda yihariye ya radio yanyu televiziyo yanyu ariko mujye mwongeraho nako kantu ko kugira ngo iryo jambo mwamufite mwubake umuntu twubake isi ituwe n'abantu bafite umuntu bashobora gutanga amahoro bashobora gutanga urukundo bashobora gutanga umuganda twumve kwenda kuri isi tubireho kugira ngo dutange umuganda kugira ngo isi irusheho kuba nziza n'abayituye barusheho kubana kivandimwe. Mu kibazo rero mbajije kira sinzi niba ndi bubashe kugisubiza ariko ntekereza ko nakubwiye kenshi yuko iyo nandika banandikira abana banjye nandikira abana banjye nibo numva niwo muryango wanjye wa mbere niyo si ya mbere mba numva nshaka kubaka kugira ngo abana banjye bazakure nyine bafite umuntu bafite indangagaciro ziranga umuntu bafite bazabere be kuzabera isi umutwaro umuzigo ahubwo bazabere isi sosiyete nk'umunyu uryoshya ubuzima uryoshya isi niyo mpamvu rero nandika mba nandikira abana banjye hanyuma nanyuma namara kubandikira namwe mugakomerezaho rero iki gitabo rero kwa nyise ukuri nakavugishije ndaguhakishwa nacyanditse umwana wanjye mukuru amaze kugira imyaka 21. Uyu myaka 21 ni imyaka rero y'umuntu umaze kuba nyine umuntu mukuru niyo mpamvu ntangira mubwira nti mwana wanjye rubimbura ubaye umugabo mukuru noneho ngiye kugutekereza inkuru z'abantu nyine bakuru naho ngaho nahereye nyine ubwo nari maze kwandika cya gitabo ku nshuti yanjye Rugamba Cyprien aho kirangira Rugamba mbese umwana wanjye nandikiraga icyo gihe wandikiraga Rugamba Cyprien icyo gihe ategereje ko Rugamba amuha igisubizo akaza akamusobanurira nyine iby'umuco nyarwanda n'indangagaciro za kinyarwanda yari ategereje igisubizo icyo gisubizo rero natekereje yuko Rugamba yashobora kugitanga muri iki gitabo nanditse kuko ngerageza ku umwana noneho ya Rugamba yamuteye amatsiko cyane muri cya gitabo cya mbere ku buryo yavuze ati noneho ngiye guhaguruka ngiye gushakisha amakuru yimbitse amakuru ahamye y'uyu muco Rugamba yambwiye nubwo umwana rero ahagurutse aragenda atangira urugendo igitabo rero kigatangira kimeze gutyo ariko nkaba narashyizemo amagambo nyine nk'uko wabivuze y'ikinyarwanda rwose koko yo kubwira umwana umaze kuba mukuru maze kuba umugabo mukuru noneho nagiye no kureba ibindi bitabo by'ikinyarwanda abandi banditse nashatse igitabo cyitwa Proverbe Rwandais cyanditswe n'abagabo babiri witwa Crepeau w'umuzungu Pierre Crepeau na Bizimana w'umunyarwanda bacyanditse mu mwaka w'igihumbi 1979 nakiguze ngiye muri mise ya Tervirene mu Bubiligi hanyuma ndakifashije rero nshyiraho imigani myinshi nyine kugira ngo tumenye ikinyarwanda kurushaho kandi tumenye indangagaciro za kinyarwanda ndumva ari aho nawe ngejeje urakoze yewe urakoze Bwana Kaboyi ibyo uvuze kuko nibyo gitangira umwana ajya kubaza amakuru ndetse aza kugeraho bamusobanurira umusozi bari batuyemo aho abantu bagiye baturuka ariko ngiye nkitangira gusoma navuze nti si Kaboyi yatekereje ate kwita abantu abakwavu
abandi bita abasa abasiga cyangwa abasiga abandi bita abakina ayo mazina wayatewe n'iki ntabwo mbizi njyewe na sinjya mubwira abantu yuko ntabwo nandika mbishaka iyo ntangiye kwandika ndandika ibyo bije bikaza ibitaje ntibize ariko nanone nashatse gukora inkuru nakita inkuru universelle akora inkuru ku buryo umurundi ayisomye yayiyumvamo umunyarwanda yayisoma akayiyumvamo umugande yayisoma akayiyumvamo mu Tanzania yayisoma akayiyumvamo wenda n'umuntu wo muri Yemen cyangwa mu Bubiligi akayiyumvamo niyo mpamvu nashatse gukoresha amagambo ko ni inkuru mpangano ntabwo ari ibintu byabayeho nashatse gukoresha amagambo guhimba nyine nahanze ubwoko bw'abantu butariho kugira ngo nibura umuntu wese ashobore kubwibonamo cyangwa kutabwibonamo ariko bitabaye inkuru umuntu yashyira mu gihugu runaka cyangwa mu mateka y'igihugu runaka njye rero mbisoma na nibonyemo mbona igihugu cyacu cy'u Rwanda kuko ushyiramo abantu batatu kandi uko ubavuga umuntu akabona bagenda bagaragara kwa mukuye mu Rwanda yari ameze njye nibonyemo nanjye koko nkibaza rero nti Kaboyi ubu mu by'ukuri navuga uti nandikiye abana banjye abana bawe umwana wawe mukuru iki gitabo yari agisomye ntabwo aragisoma ariko ufite icyizere ko azagisoma urabona abana b'abasore baba bafite byinshi babahugiyemo ntabwo rero namushyiraho igitutu ngo nagisome uyu munsi cyangwa ejo ariko ntekereza ko twebwe ababyeyi inshingano dufite ya mbere ni guha abana uburere kera twagiraga kera njye nkiri umutoya twaricaraga n'ababyeyi bakatubwira ibintu ariko ntabwo yatubwiraga ibintu avuga ngo umwicare ngo mbaho uburere mwazi mukuze nk'uko tujya mu ishuri tugatangira kwiga isomo uyu munsi ejo tukatwiga irindi gutanga uburere ni ukugenda gahoro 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 nubwo atagisomye ariko njye iyo turimo tuganira nganisha ku byo nacyanditsemo aba mfite icyizere kandi ntabwo nshidikanya yuko hari igihe aza ibyo yirukamo bizacogora noneho agafata umwanya wo gusubiza amaso inyuma ngo arebe niba koko ibyo arebe byose yavuze njye icyo nanga icyo ni ikintu kintera ubwoba ni ukuzagenda cyangwa se igihe nzaba ntakibasha kuvuga abana banjye bakasigara bafite agahinda bavuga bati papa hari ikintu utatubwiye hari ikintu utatubwiye numva ibyo nagomba kubabwira byose uyu munsi igihe bagifite ibyo birukamo hirya no hino nshobora nibura kubyandika nkajya mbibaganirizaho mu gihe turimo kuganira bazabona umwanya bahugutse bakanoneho bakabisoma bakabona detaye yabyo y'ibyo nagomba kubabwira byose ni numva ari inshingano umubyeyi wese afite yo gusiga umurage mwiza uzi ari ikintu abanyarwanda bita ngo gupfa umuntu atavuze gupfa utavuze ni ibyago bikomeye cyane njyewe rero nahisemo nzapfa ntabwo mbihitamo ariko nibura nahisemo kuzapfa naravuze mbese ni ushaka kuvuga komeza mukomeza nibyo Kaboyi ni byiza cyane kuko waranditse koko nkaba nizera yuko abadukurikiye iki gitabo bari buze kukigura bakagisoma kuko kirimo inyigisho nyinshi kirimo imigani kirimo ujyana mu ishyamba ugasobanura iryo shyamba ibiririmo inyamaswa ziba mu ishyamba zose ukazivuga ibyatsi birimo byose ukabivuga ni igitabo rero rwose nanjye ndarikira abantu bose cyane cyane abashaka gusigira umurage abana umurage w'ururimi rw'ikinyarwanda no ku gihugu cy'u Rwanda ariko hari nk'ibyo nanjye nasomye nkavuga n'ibindi nzakubaza kuko usobanure neza ngo ubuhake iyo buteye hejuru uratendera no gute uratendera bivuga iki ubwo iki ntegeza ko umusomyi azabibona neza ko igitabo nyandika ku buryo nakita pedagogique mu gifaransa ni ukugira ngo umuntu ye yasomye iyo
iyo chapitre irimo uwo mugani byanze bikunze arangiza amenye icyo bisobanura. Muri icyo gitabo rero nagiye nshyira mu nyinira iyo migani akwiye muri kiriya gitabo nakubwiye cyitwa Les Proverbes Rwandais, kugira ngo rwose tumenye twongere twibuke Ikinyarwanda, tuzajye tuganira n'abana bacu tubaha n'Ikinyarwanda, ariko hakabamo na valeri, harimo n'ibintu by'indangagaciro. Kuko guhakwa ni iki? Guhakwa ni ibintu bisanzwe. Nk'ubu ngubu urimo kunsaba kuza kuri radio yanyu, nayo wahamatsweho. Iyo uhakwa rero ku muntu, umuntu iyo ufite icyo umusaba ugerageza guca bugufi, nicyo bishatse kuvuga, nta kindi. Iyo umuntu ufite icyo aguha, ufite icyo akumariye, ateye hejuru, ni ukuvuga wenda akubajije ibintu, akurakariye, wowe ntabwo urakara, ntabwo uzamura intugu, ntabwo wishyira hejuru, ahubwo uca bugufi kugira ngo mwumvikane, bityo icyo wamushakagaho aze kukiguha. Ariko iyo avuze nawe ukavuga, kandi afite ibyo akurusha nawe umushakaho, bihita birangira. Ni ukuvuga rero ko mu gihe mu buzima hari igihe cyo guca bugufi, kukurusha imbaraga, kuwo ufite ibyo ushakaho. Ariko hari n'igihe cyo kuvuga uti nanjye ndashaka ibyanjye, niba ufite uburenganzira ukamenya kwitwara ku muntu nyine, bitewe na n'icyo ushaka, n'icyo umushakaho, n'uwo ari we, n'icyo ari cyo paraporo yawe, niba nabivuga gutyo. Nibyo, kuko nyine nagiye ngisoma, nanjye nifuje rwose kuba nakwifatanya nawe kugira ngo abantu bazasoma iki gitabo, cyane cyane abafite abakobwa bagomba kurera, bazagura igitabo bagisome, bazumve Muhorakeye ukuntu yubashye ababyeyi bamwohereje aho atazi, kandi hajye nabo mu muryango we badashaka kwajyayo, nkagira ngo rwose bazagisome. None se Kaboyi warahanze, ariko buryo hari igihe umuntu ahanga akurikije n'ibyo yabayemo cyangwa se n'ibyo yabonye, hari ikintu mu buzima bwawe cyatumye uhanga iyi nkuru igaragaza abantu bahuye bataziranye barakundana bajya ku gicaniro cy'ubumuntu, inyuma baza gushwana ibi nyine biteye ubwoba, hanyuma ukarangiza n'ubundi bintu byongeye gusubira mu buryo. Hari ibintu bisa nk'ibi ngibi wabonye cyangwa warabayemo? Ngenekereza ko ibyo abantu babamo ari byinshi, ariko nk'uko nakubwiye nyine, numvaga nshaka ko inkuru yanjye iba inkuru iniverse kwibonamo, cyangwa se umunyarwanda usoma Ikinyarwanda ukurikira histoire y'isi ashobora kuba yabigereranya n'histoire zo hirya no hino. Nanone kandi nkabona yuko abantu ibyo babamo ni ibyo ngibyo nyine mu buzima bwa buri munsi. Ari umukobwa mu Kinyarwanda avuga ko nyine ari Nyampinga, ari cyungamiryango. Iyo ndebye nk'abazungu bashakana n'abirabura, ntabwo abantu bo mu miryango yabo bose baba babishaka. Burya mu miryango harimo abantu baba batandukanye, hari aho usanga nk'abazungu, wenda tuvuge ko aribo turimo uyu munsi, usanga hari abazungu bamwe bafite uvertire kuwirabura, ku buryo babonye rwose ko abirabura ari abantu nk'abandi. Hari abandi bagifite imitekerereze yo hasi ituma bumva abirabura batari baba abantu buzuye, ku buryo nk'umwana wabo cyangwa inshuti yawe yashakana nabo. Ariko iyo bashakanye imiryango igahura, bagenda bamenyana gahoro gahoro, noneho buri wese akabona ubumuntu bw'undi. Kuko ntushobora kubona ubumuntu bw'umuntu mutari mwicara ngo muganire, mubone ko mufite ibyo muhuriyeho, ibyo mwumva kimwe, ibyo musangiye, ibyo mwanga mwembi, n'ibyo mukunda mwembi. Ariko ibyo byose ibyo ntabwo nshobora kubivuga mu bazungu gusa, nshobora no kubivuga no mu birabura hagati yabo. Ugasanga umunyekongo n'umunyarwanda buri wese azi yuko ibyo ari byo byiza, ko iby'undi ari bibi.
hari ibintu hari ibyo bita ethnocentrisme muri anthropologie. Ni ethnocentrisme no kuvuga ni terme ishaka kuvuga yuko ibyanjye muri groupe yanjye mu bantu banjye tuvindi imwe tuvukana ari byo byiza kurusha ibyundi mu bantu bavukana ku rundi ruhande. Ibyo rero bishobora kuba hagati yabera n'abirabura, bishobora kuba hagati y'ababirigi n'abadage, bishobora kuba hagati y'abanyekongo n'abanyarwanda, hagati y'abanyarwanda n'abarundi, bishobora kuba hagati y'abahutu n'abatutsi, hagati y'abatwa n'abatutsi, hagati y'abanyankore n'abaganda, ibintu nk'ibyo ngibyo. Buri gurupe yose ibishaka yumva ko ifite umwihariko kurusha izindi zose. Ariko iyo abantu batangiye guhura bakavugana baza gusanga bafite ibintu bahuriyeho, niyo mpamvu rero yo gushakana donc ibintu byo gushakana bishobora gutuma abantu bumvaga badafite icyo bahuriyeho bakimenya kurusha uko bari bameze umwe yarigiri abamwe barigiriye ku ruhande abandi barigiriye ku rundi ruhande. Icyo gituma umukobwa ari umuntu mwiza cyane kuko n'icyungamiryango ashobora gutuma rwose yugurura amarembo abantu bakarushaho kumenyana kandi bakabana neza nk'uko byakagombye kuba ku bantu bose. Nanone ndakomeza nyine kubwira abantu ko bagomba kugisoma, ntabwo nababwira ibirimo byose. Nk'uwo mukobwa Muhongayire washyingiwe ahantu atazi, ndi mu bantu batarabo mu bwoko bwe, mataba mu muryango we, akagenda akamererwa neza, akaza kohereza ubutumwa iwabo uko ntamerewe n'uwo mugabo yasanze atazi batari mu bwoko bumwe, ukuntu yohereje ubutumwa iwabo ababwira uko amerewe, n'ukuntu umuryango we wasigaye muri ibyo byabo by'amoko by'uko ari umuryango ko ntibamwumva, ahubwo bamwe bagashaka yuko avayo ngo uko yagiye kwanduza umuryango. Ndagira ngo rwose abantu kuko Kaboyi urabivuga mu buryo umuntu abisoma nyine akumva ukuntu abantu burya batangwa n'ikintu cy'ubusagusa, kandi ariko nyuma iyo bongeye kujya ku gicaniro cy'ubumuntu bakongera bagahura. Ntabwo ngira ngo mbibwire abantu bazabyisomere kuko ni byiza cyane. Hanyuma ukuntu nabwo warangije iki gitabo, sinzi impamvu nyine nkomeza kukubaza impamvu warangije kugaragaza ko hari umwana agombaga gupfana na nyina, bavuze ko babajyana mu ishyamba hakujya kubaroba mu ruzi, ari kugaragaza ko uwo mwana wari ugiye gupfa ariwe waje kuba amakiriro y'uwo musozi. Ibyo bintu wabitekereje ute, wumva byakujemo bite? Anyesi nakubwiye nyine ko ntari ikimanuka. Ubundi hari umugani wa Nyirabirahunga baho mu Kinyarwanda, uwo mugani mama yajyaga awuducira. Urebye niwo nahereyeho rwose, niwo mbarutse w'iki gitabo. Noneho ariko uko mama yawuduciraga ntabwo ariko njyewe ndimo kuwucira umwana wanjye, kubera yuko ibihe byarahindutse nagerageje kuwushyira mu bihe by'iki gihe. Nerekana nyine ko Nyirabirahunga kera ni umugani uriho rwose no mu bitabo bya kera urahari, ko Nyirabirahunga yatwaye inda y'indaro, kandi mu muco wa Kinyarwanda cyaraziraga gutwara inda y'indaro. Utwara inda y'indaro byashobora gutera umwaku umuryango, ukawutera n'igihugu nyine cyose. Byatumaga rero bajya kumujugunya kure kugira ngo atazabyarira aho ngaho, bigatera ishyano. Ikindi rero ni uko n'ubundi se abana bacu abana nibo bagomba kuzakura imiryango cyangwa ibihugu byabaye mu myiryane. Urubyiruko abakiri bato nibo byanze bikunze nibo makiriro y'ibihugu byose kwa kirahive. Ubwo rero uriya mwana nta burya nta nubwo ari n'umwana wa Nyirabirahunga, ahubwo buriya Rwanamiza ni umwuzukuru wa Nyirabirahunga. Ni umwuzukuru. Rero numvaga muri gihe ntekereza nk'iya burya il faut comprendre ko ibihugu byose n'ibi ngibi by'abazungu byagize ibihe byabyo
byo kuba mu miryane byo kurwana hagati ya bene igihugu byo gushwana abahinza hirya no hino bahoraga barasana ariko uko imyaka yagihita uko za generation zagiye ziza generation za nyuma mbese izingizi turimo kubona uyu munsi nizo zubatse amahoro yufashe nk'iyi bino bihugu by'Uburayi ejo wundi abanyaburayi bose bararwanaga bihugu byararwanaga abasore boherezanya amabombe ariko uyu munsi ujya kubona tubona iki abasore boherezanya amashoti y'umupira bagakina abantu bakanezerwa tekereza ariko nubwo natwe nk'ibihugu byacu dukomokamo bikirimo imyiryane amizero nyenye nyafite ku rubyiruko ku rubyiruko kubana bacu n'abuzukuru nibo bazagira igihe cyo kumva baduseke ko twabaye mu bihe bibi hanyuma bo bashyireho ibihe by'amahoro n'umunezero ni nayo mpamvu tugomba kubaha aya makuru tukaba n'imigani wenda rimwe na rimwe mu mvugo zijimije ariko nibura tugasa nk'aho tunegura ibihe byacu kugira ngo tubahe inzira yo kuzakora noneho ibihe byiza bizababera byiza bo n'abana babo nyine ari buzukuru bacu hanyuma hari mu myandikire yawe nigeze kwibaza icyo wita ubwenge hano washyizemo ubwenge nakwibaza ese ubwenge butaniye he ni ukugira ibanga ese ibanga ni uguhisha kuko mu kurangiza hari ahantu nyine ugera abaho babazaga ibibazo umukecuru hari ikibazo bamubajije ku buryo warangije icyo kibazo utaretse ngo agisubize kijyanye n'inyuguti zari ziri ku kuboko kwe sinzi kuri wowe n'ibanga ni ukuri wanze nicyo gisobanuro cy'iyi titire y'inyito ni ugushaka guhisha ku bushake ni iki ntabwo nzi niba sinzi niba wowe umubyeyi wawe atari afite yewe mfite umwinongotoro sinzi n'imanzi cyangwa umwinongotoro mwigeze winongotora wowe yego ku kuboko nanjye nari inongotoye mu gihe cyacu twari inongotoye ariko nzi ko abantu nta nubwo ari n'ibanga ni ibintu byabayeho donc nzi ko abantu ba kera bo mu bihe bya mu myaka za mirongo itanu muri za mvuru zo muri za mirongo itanu cyangwa mirongo itandatu na rimwe hari abantu bajyaga bishyiraho inyuguti ku mubiri ku buryo babasha kumenyana ibyo ni ibintu nabonye ni bimwe mu bintu byankoze ku mutima kuko nigeze mama yarajyaga bimbwira ndetse akayanyeretse n'imanzi inyuguti yari yariyishyize ku kuboko zatumaga nyine muri icyo gihe babasha kumenyana bakabona ukuntu hagati yabo nyine babasha kuvugana nsa nkaho nanjye nakubwiye ko ntari ikimanuka hari ibyo mvuga ku buryo buri universeri ariko hari n'ibyo nkomora muri kiritire mu muco wacu n'amateka y'u Rwanda nyine ubona ko bishobora kuba byarababaje icyo gihe niyo umuntu agomba kwirasaga kugira ngo amenyane n'uwo bagomba kumenyana bamenye uko bihisha undi ni ibintu bitari byiza ni ibintu ntekereza ko abana bacu nyine bazagomba gukosora kugira ngo babeho mu mudendezo babeho mu kuri kwawe kuguhakishwa nyine iyo usoma abantu bavuze cyane ubwenge ugenda uvuga ubwenge ugasanga mu bihe bitandukanye ubwenge bwa saa sita sibwo buza kuba ubwenge bwa nimugoroba sibwo buza kuba ubwenge bwo bw'aho ugiye ubwenge ni ikintu wagiye ugarukaho cyane sigira ngo ubisobanure cyane kuko abantu bazasubiza igitabo bazabyiboneramo ikintu wita ubwenge ubwenge umuntu akabigereranya n'ukuri ko guhakishwa cyangwa se ukuri ko kuvugisha ukuri koko ubwenge urabona muri mu muco wacu w'ikinyarwanda n'ababyeyi bacu iyo baturera bajyaga batubwira bati umwana wanjye uzamenye ubwenge
uribuka iyo abana bose bari abatesi akenshi umuturanyi yaranyuraga hano agasuhuza agahita avuga akabaza umwana ati mwatetse iki umwana akavuga ati dutetse ibijumba n'ibishyimbo yamara kugiye umuturanyi yamara kugenda umubyeyi akakwihirana ati wa mwana ujye umenya ubwenge ntabwo ugomba kuvuga ibyo mwarariye ntugomba kuvuga ibyo mutetse ubwenge rero ntekereza ko buterwa n'imico na culture z'abantu antuka muri mu muco wacu byonyine iyo ugiye kumva umuco ubwira abantu ngo ukuri wakavugisha uburyo guhakishwa bikaba nk'intego y'ubuzima uti ntuzagahura n'umuntu ati urava ukajya ati sinzi aho mvuye hirya aho ngaho ibyo byose ngo ni ubwenge mu muco w'iwacu w'ikinyarwanda ariko birashoboka ko ababikoze icyo gihe bari bafite impamvu yabyo kuba barabivuze gutyo bari bafite impamvu yabyo bitewe na context barimo icyo gihe njyewe ntashobora kumenya ariko uyu munsi ese ubu ni ubwo bwenge twari dukwiye guha abana bacu n'abuzukuru bacu ntabwo nzi niba kutavuga aho umuntu avuye bikiri ubwenge kutavuga icyo umwarariye kandi twese duhahira ku isoko rimwe ntabwo ntekereza ko uyu munsi bikiri ubwenge dushobora kubiheraho ariko ntabwo byatubuza gutera imbere kwivuriwa tukajya mu bwenge bufite akamaro kuko niba nkubwiye aho mvuye kandi hari ikintu nawe gishobora kugira akamaro byaba ari byiza kurusha kutakubwira aho uvuye ko usanga ari ibintu byadukurikiranye nkatwe abanyarwanda bena tuvuge nk'aha turi mu mahanga ntekereza ko no mu Rwanda ari uko ukagenda ukamenya amakuru y'uko runaka hari akazi cyangwa hari ikindi kintu gishobora gukiza umuntu ukayibikaho kubera yuko ushobora no kuyibikaho utabishaka kubera ko mu mutwe wawe hakora yuko ugomba guhisha undi ariko bakagushima akavuga ati wamenye ubwenge kuba utabibwiye kanaka iyo uza kubibwira buriya yari kujyayo akabiducura cyangwa akabizambya nuko ugasanga mu mutwe wacu turafunksiyona gutyo tubyita ubwenge kandi ahubwo ari uburyo bwo butuma undi atabasha kugera ku cyo wowe bumaze kugeraho ibyo rero ni ubwenge bwabaye ubwenda bwabaye igihe cyabwo ariko ntabwo nzi niba ubwo bwenge tugomba gukomeza kubufata gutyo hari rero ikintu nyine wagarutseho cyane twakomeje no kukivuga icyo wita igicaniro cy'ubumuntu yego ubumuntu ni iki ubumuntu nta ni ijambo rikomeye ntabwo nzi niba nshobora kurisobanura njyewe ubwanjye ariko dushobora wenda kugerageza hari umugabo witwa Ntezimana niwe ugira ngo ni ushaka kumenya icyo umuntu uzamubaze niba uzi kubusobanura neza Loriane Ntezimana agaragaza nyine umuntu ariko njyewe mu myumvire yanjye numva umuntu ari ukugira ngo kwa kundi batubwira ngo icyo wifuza ko mugenzi wawe akugirira nawe ujye ukimugirira ntekereza ko umuntu ari ukubona muri mugenzi wawe icyiza njyewe ntekereza ko mfite nawe anyezi nkakikubonamo singushakemo gusa ikibi gusa nakumviseho cyangwa nkubonaho cyangwa wakoze gusa ushobora no kuba warakoze ikintu kibi cyangwa nshobora kuba nakoze ikintu kibi ntabwo mbereho ntabwo nakihanagaza mu ko nta kibi ndakora ariko gukora ikibi ari naho mbikomoza muri icyo gitabo kuri Gakwisi ko umuntu ashobora gukora ibintu bibi ndetse bibi cyane ariko muri we nta icyo kintu kibi ntigishobora kumuvanamo ubumuntu kuko umuntu ni kamere ya twaremanywe ni kamere y'urukundo ni kamere y'imbabazi ni kamere yo kugira impuhwe ni kamere yo gutanga imbabazi no kuzisaba ntekereza ko ari byo bigize ubumuntu ibyo bintu rero nta muntu n'umwe utabigira nta muntu n'umwe utagira urukundo nta muntu n'umwe utagira impuhwe nta muntu n'umwe utagira imbabazi uretse ko bitatubuza no gukora ibintu bibi ariko kuba narakoze ikintu kibi ntabwo bizavanamo iyo kamere yanjye y'ubumuntu niba nkukoreye ikibi ukanyegera ukanyereka yuko ari kibi nkagusaba imbabazi ukazimpa bizatuma bwa umuntu nari narapfukiranye bwari bwarapfukiranywe n'ikibi buzabugaruka
noneho tukongera tukabana. Ni nacyo nashaka kugaragaza muri kiriya gitabo, ko nubwo abantu bashobora guhemukirana baba abantu ku giti cyabo cyangwa imiryango, ni byiza yuko ababakomokaho bashobora kuvuga bati nubwo abantu bahemutse ariko bafite ubumuntu, baracyafitemo ubumuntu, nitukoresha buzashobora kunga imiryango yahemukiranye, buzashobora kunga abantu bahemukiranye. Donc ntiduhagarare ku kibi gusa ngo impression ngufiteho ihagarare ku kibi wakoze, nibagirwe ko ufite n'ibyiza bikurimo, nanjye mbifite, aba ari byo tuzubakiraho umuryango wacu, mu imibanire yacu mu bantu. Ni ikintu numva nshobora gupfira bibaye ngombwa. Nemeza rwose ko umuntu wese nubwo yarabaye yigeze kuba umugome, nubwo yaba ari umugome n'uyu munsi, ariko muri we, muri kamere, harimo ubumuntu dushobora guheraho tukubaka sosiyete nzima. Nta muntu n'umwe udafite umuntu muri we, nuko yameze kose. Nicyo kintu numva nemera, kandi numva nshobora no kugipfira bibaye ngombwa. Nagushimiye Kaboyi, ndagira ngo ndarike n'abantu bamwe bajya bakunda kujya batwandikira ubutumwa. N'ubu nibutse umuntu wigeze kutwohereza ubutumwa kuri iyi televiziyo yacu, igihe dutambukije ikiganiro kuri Rugamba, twakise ku nshuti yanjye Rugamba Cyprien. Uwo muntu sinzi niba yaranasoma cyangwa yumve muri make nibura intangiriro y'ikiganiro, ariko ahise akubitaho ngo muravuga Rugamba se ngo mwaramwishe. Avuga ati se ibi bintu uwo muntu afite umuntu, ariko bugenda busa n'ubuganzwa n'icyo abantu basigaye bita ubuheza nguni. Sinzi rero, ndagira ngo rwose abo bantu nk'abo cyangwa se n'abandi batinya cyangwa banga kujya mu buheza nguni bazasoma igitabo cyawe, kuko ndakiri bararikira, kuko ni igitabo cyanditse neza kandi kigarurira abantu ubumuntu nk'uko bivuga. Ariko kandi ndagira ngo nkubaze, wavuze ko cyandika wacyandikiraga umwana wawe wari umaze kugira imyaka 21. Nuvuga ko iki gitabo abana bato batagisoma, cyangwa se ku bwawe urumva cyatangira gusomwa n'abana bageze mu myaka ikuze? Reka mbere kuri iyo ngingo wari ukomeje, uyu muntu wakwandikiye avuga ati muravuga kuri Rugamba kandi mwaramwishe, rwose ndamwumva pe, njye ndamwumva. Kandi nawe impamvu abivuga ni uko afite agahinda, afite agahinda ko Rugamba twamwishe. Ndavuga twamwishe nyine kubera ko yishwe n'Abanyarwanda, kandi nanjye ndi muri sosiyete nyarwanda. Yambwira abantu ko turi generasiyo yapfuye ko ni generasiyo Kamembe yabonye jenoside. Noneho kuba yaravuze gutyo ni uko yarakomeretse, byaramukomerekeje. Kandi nta muntu wavuga ko atakomeretse hari ntabwo yaba avugishije ukuri, yaba ashaka guhakishwa. Uwo muntu nawe ni ukumwumva, umuntu akamwumva muri ibyo bikomere bye, muri ako kababaro ke, muri ako gahinda ke, noneho tukamwumva wenda tutamuveba cyangwa tutamuciraho iteka, kuko nubwo avuga gutyo ntabwo ari we, arabivugishwa n'ibyo bikomere yagize. Umunsi azaba yabashije koroherwa n'ibyo bikomere, azumva yuko kuvuga Rugamba ntabwo twamuvugaga tumushinyagurira, ahubwo twavugaga kuri Rugamba tugira ngo tugaragaze uwo yari ari we, n'icyo yigishaga, n'icyo yifuzirizaga sosiyete y'abantu, n'icyo yifurizaga sosiyete y'u Rwanda. Ko tubivuga rero, ahubwo byakagombye kumuha ishema yuko uwo muntu yakundaga turimo kwamamaza ubumuntu bwe. Ariko se ibikomere afite bishobora kumubashisha gutekereza gutyo? Aho nicyo kibazo, naho ngaho ni ikibazo cyo. Ariko umunsi yorohewe azabona yuko twavugaga icyiza tutavugaga ikibi. Ikibazo diko arumbaje mise nyibagirwa. Nde nari nkubajije kugira ngo tunarangize iki gitabo wavuze yuko wacyanditse. Yego ndabyibutse. Yego ndabyibutse. Hari igihe umuntu yandikira abantu
nk'iki gitabo nanditse cyawe cy'umupapa umunsi nabaye umukuru wabuze umwana, numvaga abantu bakiri bato bashobora kucyumva ku buryo bworoshye, kuko byavugaga ubuntu bw'ubuzima busanzwe bw'abana nk'uko twabaye. Ariko nk'iki gitabo cya Ukuri nakavugishije ndaguhakishwa ni igitabo nanditse numva kirimo deja amagambo y'ikinyarwanda ahanitse. Ni umuntu rwose kirasaba yuko umuntu aba afite base y'ikinyarwanda nziza kandi afite imitekerereze igeze kuri maturite kugira ngo abashe kugisoma acyumve. Numva aricyo nakubwiye. Ntacyo ufite mbese ngo ukerekane? Ndabifite nuko nicyo nyine navugaga. Deja hari abantu benshi bambwira ngo ariko ngo byonyine ngo gutitira yacyo ntago nyumvise ngo Ukuri nakavugishije ndaguhakishwa bivuze iki. Navuga yuko nyine ni ukujya kureba mu muco nyarwanda tukareba uko twitwara nuko tuvuga nuko tuganira n'abandi, nuko ibyo tuvugira hihereye atari ibyo tuvugira kwa naka atari ibyo tuvugira kwa nyiranaka, tukamenya nyine kuvuga dukurikije uwo tubwira n'uwo duhakwaho. Ariko nanone bivuze yuko ari uburyo bwo kugira ngo twirebe, uko navuze ko inkuru mpangano ari nk'indorerwamo, umuntu ashobora kuyirebamo akibona cyangwa se akavuga ati mbonye mubona nifuza kubona ninabuze aho muhera. Bisobanuye yuko ari harimo ikinyarwanda ari igitabo cy'umuntu kamemo usanzwe z'ikinyarwanda atari umutangizi. Ndagira ngo ngushimire Bwana Kaboyi. Niba hari ikindi wakongera ku kiganiro ubwira abatwumva, ubwira urubyiruko, ndumva umwanya ari uwawe. Icyo nabwira abatwumva ni uko kino gitabo Ukuri nakavugishije ndaguhakishwa kirangira, urubyiruko rwiyemeje kuzafata abagando. Abagando ni abantu batuye muri Nyarugando, iriya nkuru irimo kubera. Noneho urubyiruko rwiyemeje rwose kuzabahuriza ku gicaniro cy'ubumuntu, bagaca inzangano n'inzigo, bakahagarura ubumuntu. Nagira ngo rero mbabwire ko inkuru nziza ni uko ndimo icyo gitabo, hari igitabo kindi kigiye kuza noneho. Abo basore bari abasore cyane cyane bari muri kiriya gitabo koko biyemeje kujya kugandura abagando bakabajyana ku gicaniro cy'ubumuntu. Nagerageje kuba ntabwo byoroshye, harimo ni inkuru kubajyana byaragoranye cyane, abagando barabyanze, bashaka impamvu nyinshi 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 kandi zigaragara zituma batajya badasubirayo kubera ko igicaniro cy'umuntu. Ariko byaje gushoboka ku buryo bugoranye cyane. Ariko ndakubwiza ukuri, abagando bagezeho mu gitabo ndangije kwandika ubu ngubu kiri muri mu capiro, abagando bageze bajya ku gicaniro cy'umuntu basanga bafite umuntu koko, basuka amarira y'ibyishimo, bararira rwose, barizwa n'uko ntawe uzongera kwikanga gutera cyangwa gutyaza amacumu yo gutera, barizwa n'uko ntawe uzongera kuba incike, barizwa n'uko ihunga n'ihunguka rirangiye, barahoberana ibintu biba byiza, batangira umushinga w'amahoro rwose uzamara imyaka ibihumbi. Ni igitabo rero mbategurira, nise nakunakirangira kugitegura nakise Ubutumwa Buruta Intumwa. Aba rero mbararikiye kuzagisoma, ndategeza ko kizasohoka mu minsi mikeya cyane. Urakoze Kaboyi, wandikiye Abanyarwanda abakuru n'abatoya. Warakoze Kaboyi kwandika ibitabo byiza. Igitabo turi kuvuga uyu munsi Ukuri nakavugishije ndaguhakishwa, nibyo koko ni igitabo kiza cyane. Muri icyo gitabo ugira uti agasozi katagira mukuru kagaho ishyano rikahirirwa rikanaharara. Iryo shyano rero ntabwo rikiguye ku gasozi k'ubuntu, ariko gasozi uhagazeho. Nongere nanjye ngushimire kandi ngusabe
ukomeza ikaramu nkuko nawe umaze kubyivugira kucyandika, ndetse urusheho gukomeza kutwicaza ku gicaniro cy'ubumuntu no kudutera amatsiko atari ya yandi yinjije umugore mwamukeba. Urakoze. Wakoze cyane Vestina. Ntabwo tuzinjira kwa mukeba kuko ntabwo tuzongera kugira abakeba, tuzinjira iwacu twicare ku gicaniro cy'ubumuntu. Urakoze cyane. Ndagira ngo rero Kaboyi nongere ngushimire, mbwira abatwumva ko Kaboyi Dismas, Kaboyi Dismas uri umugabo w'igikwerere wavukiye aho wita mu Mutara, Mutara w'u Rwanda, ukaba warize amashuri cyane cyane ajyanye n'ubworozi. Ari nayo mpamvu ntekereza ko mu byo wandika kenshi haba harimo inyamaswa ukunda ukanazivuga. Ari nayo mpamvu muri iki gitabo nabwo bazabonamo hari itungo rifite agaciro hano muri iki gitabo wise ibinyabwoya, ibinyabwoya. Ukaba rero uretse ubwo bumenyi ufite mu bijyanye n'amatungo, gufata neza no korora no kuvura amatungo, ufite ni n'ubushake bwo kwandika ikinyarwanda ucyandikira abazaza, kandi ufite gahunda yo kugira ngo igicaniro cy'umuntu gikomeze cyake. Ndagushimira, urakoze. Ubwo utegereje icyo gitabo kindi uzatuzanira, nabonye uko watweretse kiriho inuma y'amahoro. Tukaba rero tugushimiye rwose Kaboyi, urakoze. Nagira ngo rero mbwire abatwumva ko muri igihe tuvuga ibitabo bya Kaboyi Dismas, turagira ngo tubararikire n'ibindi bitabo muzajya musoma, kuko Kaboyi yanditse ibitabo birimo ikinyarwanda. Hakaba hari inkoranya ndimi ebyiri, inkoranya nayo y'ikinyarwanda n'igifaransa. Ngira ngo ababyeyi badukurikiye nayo bayigure kugira ngo bajye bayifashisha no kugira ngo bumve ibyo Kaboyi Dismas yanditse. Tuzagenda rero tubagezaho ibitabo bishya. Hari nk'igitabo cy'umubikira, umubikira nacyo yanditse, umubikira witwa Mama Gertruda. Abakurikiye imanza za kera zabereye hano baramuzi. Ni ukugira ngo mujye musoma ibintu byandikwa ku gihugu no ku muco wacu. Ndabashimiye mwese, murakoze, mukomeze mugire umunsi mwiza. Murakoze cyane. Mukome ku gicaniro cy'urukundo n'urugwiro. Murakoze cyane rwose.